Yesu, urakoze Mwana, urakoze Yesu, urakoze Papa, urakoze Gitare. Mwamushima, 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 mwamushima. Amen, amen, amen. Reka dusenge. Bwira Yesu ngo: "Mpakanye kuba umurambo, mpakanye kuba umurambo, mpakanye kuba amagufa. Ndi umuntu waremye, ndi umwana wawe." Bwira Yesu: "Mwami Yesu, mpagaze imbere yawe, mpakanye kuba umurambo. Ntabwo ndi umurambo, ntiwandemye, ndi umwana wawe." Yesu, Yesu, ibyari binduhije bigatuma ngaragara nk'umurambo, bikemure Mwami, Mwami, Mwami. Ntabwo ndi umurambo, ntabwo ndi umupfu. Yesu, nzura. Yesu, Yesu, subizamo ubuzima magufa yanjye aho yari yumye, subizamo ubuzima, shyiramo ubuzima mu izina rya Yesu. Mpakanye kuba umurambo, Mwuka Wera w'Imana, mpakanye kuba umurambo, ibinduhije, mpakanye kuba umurambo, mpakanye kuba amagufa yumye. Hakana kuba amagufa yumye. Mpakanye kuba amagufa yumye, mpakanye kugenda numagaye mu mwuka, ndabihakanye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndabivuguruje. Njyewe ndi uwa Yesu, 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 mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ibyari binduhije, Yesu, bikemure. Yesu, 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 ibyari bitumye ngaragara nk'umurambo no kunanirwa, ntabwo nanirwa. Yesu, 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 Mwuka Wera w'Imana, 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 nikuyeho ibyangiraga umurambo, nikuyeho ibyangiraga amagufa yumye, nikuyeho ibyatumaga amera nk'amagufa yumye, nikuyeho ibyatumaga mba nk'umurambo mu izina rya Yesu. Urakoze Mwana, haleluya. Urakoze Yesu, icyubahiro n'ikuzo bibe byawe. Urakoze Papa, ndagushimiye. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Bwira Yesu ngo: "Shyira mu buzima." Bwira Umwuka Wera w'Imana ngo: "Shyira mu buzima, shyira mu buzima, shyira." Nyuma yo guhakana ko utari umurambo, ukavuga uwo uriwe muri Kirisito, kuri umwana w'Imana, twacungujwe amaraso menshi y'igiciro. Haleluya. Bwira Mwuka Wera ngo: "Shyira mu buzima, shyira mu buzima, mbeho. Ntabwo ndi amagufa yumye." Bihakana, tushyira mu buzima. Reka dusenge. Mwuka Wera, ndi hano, shyira mu buzima. Narinze mushyire mu buzima. Shyira mu buzima mu mwuka wanjye, shyira mu buzima mu marangamutima, shyira mu buzima mu mutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, shyira mu buzima mu izina ryanjye, shyira mu buzima, shyira mu buzima, shyira mu buzima, nyuzura ubuzima bujyemo, shyira mu buzima ne kugenda ntari igisenzegeri, shyira mu buzima Yesu Kirisito. Mwuka Wera, shyira mu buzima, shyira mu buzima. Ntago Mwami, intumbi ntivuga. Shyira mu buzima, subizamo umwuka, ndahumeka. Mwuka Wera, nyuzura, ndavuga. Mwuka Wera, ndabona. Mwami Yesu, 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 mu bugingo bwanjye shyira mu buzima, mu mibereho yanjye shyira mu buzima, mu mubiri wanjye shyira mu buzima, shyira mu buzima. Mwuka Wera, shyira mu buzima, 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 umbesheho, shyira mu buzima, unzure. Bwira Umwuka Wera gushyira mu buzima, akubesheho kandi akuzure, akuzure. Bwira ngo: "Mbeshaho kandi unzure." Mubwira kuzura, akubesheho mu izina rya Yesu. Mwuka Wera, shyira mu buzima, umbesheho, unzure. Mbeshaho kandi unzure. Mwuka Wera, shyira mu buzima, umbesheho kandi unzure. Mbeshaho kandi unzure mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Mbeshaho kandi unzure, mbeshaho kandi unzure, mbeshaho kandi unzure, mbeshaho kandi uzure. Haleluya, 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 haleluya. Mbeshaho kandi unzure, mbeshaho kandi unzure. Zura amarangamutima yanjye, zura imitekerereze yanjye, nzura aho ntari narapfiriye. Nzura, nzura, nzura Yesu. Mwuka Wera, nzura. Muriro w'Imana, nunzure, nunyure mu mutima wanjye, nunyure mu bitekerezo byanjye, nunyure mu mutwe wanjye, nunyure mu gihimba, amaguru n'amaboko, nunyure mu kirere cyanjye, nunyuremo Mwami mu cyerekezo cy'ubuzima bwanjye, nunyuremo mu mwuka wanjye. Nyura mu mutwe w'umwuka, nyura mu Mwuka Wera, mbeshaho, nzura, nzura umbesheho, nzura umbesheho, nzura umpe ubuzima, mbeshaho, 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 sinshaka gupfa. Yesu, Yesu, nzura. Hoya, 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 si igihe cyo gupfa, ahubwo ni igihe cyo guhagarara nkema, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, urakoze kumbeshaho, urakoze kongera kunzura, ugasubizamo uburyohe bw'agakiza, ugasubizamo umunezero, ugasubizamo amarangamutima mazima, ugasubizamo ibitekerezo bizima, ugasubizamo gahunda zizima. Shima Imana. Yesu, ndagushimiye, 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 ndagushimiye. Hareruya. Reka dusenge. Bwira Imana ngo izure impano ziturimo. Turacyasengera ubuzima bwacu bw'umwuka. Bwira Imana ngo: "Umwuka Wera, ca mu mpano zindimo, wongere uzizure, uzure inzozi, uzure amayerekwa mazima, uzure urukundo." Reka dusengere impano ziturimo. Haleluya. Mwuka Wera w'Imana, zura impano zindimo, zizure. Amaprojets yarandimo, amaprojets dufite, Imana iyazure, twe kugira amaprojets ngo acikire mu nzira. Haleluya. Mu izina rya Yesu, mu mbaraga zawe Yesu, mu buntu bwawe Yesu, ndisengeye. Zura impano zindimo, zura impano y'inzozi, zura buri mpano indimo, zura Yesu, zura rwose. Yego, zura buri mpano, zura impano y'urukundo, zura impano yo gusenga, zura impano y'ijambo, zura Papa, nzura, zura ibihe byanjye nawe Mwami, zura, nzura kuririmba, zura indirimbo z'amashimwe, zura guhamya Imana, zura kuvugira Imana. Haleluya. Zura ibyiringiro n'ibizuke, zura buri mpano yari indimo nizuke. Shyiramo ubuzima, shyiramo ubuzima muri izi mpano, shyiramo ubuzima mu maso yanjye, shyiramo ubuzima mu matwi yanjye, shyiramo ubuzima. Mwuka Wera w'Imana, shyiramo ubuzima. Haleluya, haleluya. Mbeshaho, izi mpano zibesheho, zikore, nzikoreshe, nzikoreshe, mpeshe Data icyubahiro, mpeshe Umwami wanjye icyubahiro, mpeshe Yesu icyubahiro, mpeshe Imana icyubahiro muri iyi si, muri iki gihe. Mwuka Wera, zura impano zindimo, zura impano zindimo. Buri mpano yanjye yose yari yarapfuye ibyuke. Icyari kiboshye impano zanjye, ibyaboshye amayerekwa yanjye, ibyaboshye inzozi zanjye, ibyaboshye imishinga yanjye, amaprojets yanjye, ibyo byose biveho. Umuriro w'Imana ubitwike, umuriro w'Imana ubitwike. Ibitero nagaho ngo nanirwe, ibyo byose bishye bikongoke. Ni igihe cyo gutambuka. Buri mpano yose Imana yari yarampaye, icyo Imana yashakaga kunkoresha, ni ikizuke gikoreke mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Amen, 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 amen. Reka tubwire Imana ngo: "Mana, dukure mu mwijima, mu bitotsi." Bwira Imana ngo: "Mana, nkura mu mwijima, nkura mu bitotsi, nkura mu mwijima, nkura mu bitotsi." Ibitotsi by'ubupfu, ibyo byose Mwuka Wera bidukuremo. Reka dusenge. Mwuka Wera w'Imana, turacyasenga. Hari ahantu twari dupfiriye, hari aho Satani yashatse kutwica mu bitotsi by'ubupfu, ariko waravuze ngo iyi minsi 7 duhagarara imbere yawe. Mana, dukure mu mwijima, nkura mu mwijima mubi, nkura mu mwijima wo mu mwuka, nkura mu Mwami ubuzima bwanjye aho Satani yari yabutaye mu mwijima, bukuremo Mwami. Nkura mu bitotsi, nkura mu bitotsi Yesu. Nanze ibitotsi by'ubupfu, nanze ibitotsi by'agahinda, nanze ibitotsi by'umunaniro, nanze ibitotsi kubera ibyo ncamo, mu izina rya Yesu. Mpa kuba maso. Bwira Yesu agoye kuba maso, bwira Umwuka Wera agoye kuba maso mu gihe nk'iki, mu izina rya Yesu. Umwijima uwo ari we wose nuvemo, nuvemo, nuvemo. Satani yarashatse, yari yarashyize mu mwijima, yari yaranteje ibyago ngo njye mu mwijima. Mpakanye kuba mu mwijima. Simba ratakaza vayazekire, simba mu mwijima, mba mu mucyo, kuko Kirisito ari umucyo. Ngendera mu mucyo. Ibitotsi by'ubupfu ndabihakanye, ibitotsi by'umubabaro, ibitotsi by'umunaniro, ibitotsi by'agacuho ndabihakanye mu izina rya Yesu. Ibitotsi byo kudasoma ijambo, ibitotsi byo kutizera, ibitotsi byo kutababarira, buri bitotsi byose Satani yari yarashatse kunshyiramo ngo amire bungura ubugingo bwanjye nzabura ijuru, ndabihakanye. Sinshaka kumera nk'aba bakobwa batanu b'abapfu, ndabihakanye. Umukwe yaje basinziriye, ndabihakanye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Wabitotsi we, ndekura buri ahantu hose kurangara, uburangare bwose bwa Satani yarashyizemo, mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, urakoze kunkura mu mwijima, umwijima w'ubwoko bwose, umwijima nari narisizemo, umwijima abagome bantayemo, umwijima ibihe byantayemo, umwijima iminsi yantayemo, umwijima uwo ari wo wose. Yesu, urakoze kubinkuramo. Haleluya, amen, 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 amen. Ibire, reka tubwire Umwuka ngo umucyo wawe utuvire. Mwuka Wera w'Imana, ndasenze ngo umucyo wawe undasire, umucyo wawe nundasire, umucyo wawe nundasire. Nyuma yo kunkura mu mwijima n'ibitotsi by'ubupfu, umucyo wawe nundasire, nurasire ubugingo bwanjye, nurasire amazina yanjye, nurasire umwuka wanjye. Umucyo wawe nundasire, nurasire umutwe wanjye, igihimba, amaguru n'amaboko. Umucyo wawe nundasire, umucyo wawe umvire, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mucyo wawe umvire Mwami, mucyo wawe numvire, numvire, umucyo wawe numvire, mucyo wawe numvire, mucyo wawe numvire, mu izina rya Yesu. Asante Papa, asante Kristo, asante Mucunguzi. Urakoze Yesu, mucyo wawe ukore biruta cyane ibyo nsaba mu bugingo bwanjye, mu buzima bwanjye. Nture mu mucyo, ngendere mu mucyo, nkorere mu mucyo, mvugire mu mucyo. Kristo, uri umwami w'umucyo, Kristo, uri umwami w'umucyo. Ndashaka uwo mucyo aba ari wo mbamo, ndashaka uwo mucyo umvugire, uwo mucyo undwanirire, uwo mucyo unsindishirize. Urakoze Mwami, shimwa Mwami. Amen, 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 amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge, tubwire Imana ngo: "Mana, shoboza kuba maso, shoboza kuba maso. Ndanze ibindangaza, ndanze ibishaka gutuma nyobagurika, ndabyanze. Ndashaka kuba maso, mbe maso, nsome ijambo, mbese kuba maso." Reka twisengere kuba maso, kuko Imana yaratubwiye ngo nidukanguke, kuko ibihiga umwana umukristo ni byinshi mu mwuka. Reka dusenge, tubwire Imana ngo iduhe kuba maso, ntitugatungurwe nk'abatazi Imana. Mwami Yesu, ndisengeye, ndasenze kuba maso. Mana, shoboza kuba maso. Mana, njyewe sinabyishoboza, shoboza kuba maso muri iki gihe, muri iyi minsi Satani ari kugenda azana ibitunamura. Shoboza kuba maso Mana, shoboza kuba maso ntegereje, shoboza kuba maso ngukorera, shoboza kuba maso nsenga, shoboza kuba maso nkuvugira, shoboza kuba maso nkuririmbira, shoboza kuba maso ngenda nemye, shoboza kuba maso Mwami, shoboza kuba maso, shoboza kuba maso, shoboza kuba maso mu izina rya Yesu. Mbe maso, mbe maso, mbe maso mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Natwe kuba maso, maso yanjye y'umwuka abone, maso yanjye y'umwuka ahuze n'ay'umubiri, maso yanjye y'umwuka ahuze n'ay'umubiri mu izina rya Yesu. Amaboko yanjye abe maso, ingingo zanjye zibe maso, mu mwuka mbe maso. maso mu izina rya Yesu, bikorane n'umubiri wanjye, bihuze amaguru y'umwuka abe maso, bihuze n'ay'umubiri, amaboko y'umwuka abe maso, ahuze n'ay'umubiri, ibitekerezo byanjye bihuze n'ibyo Imana intekerezaho, mbe maso, mbe maso, mbe maso, Mwami, mu gihe nk'iki, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, urakoze Yesu. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Reka dusekore irindi sengesho. Bwira Imana ngo: "Nyumva, umva gusenga kwanjye Mana, umva gusenga kwanjye Mana." Henda, henda Imana. Bwira Imana ngo: "Umva gusenga kwanjye." Bwira Imana ngo: "Umva gusenga kwanjye kw'izi saha, umva gusenga kwanjye kwa kumanywa, numva gusenga kwanjye ari amasengesho nasenze." Bwira Imana ngo: "Umva gusenga kwanjye." Byature muri Bibiliya, birimo, aho uzabura nyinshi zivuga ngo: "Uwiteka, umva gusenga kwanjye." Dukeneye kubona Imana. Imana ntibonwa n'abapfuye, nitwe bazima tugomba kubona Imana. Haleluya. Yesu, ndi hano, umva gusenga kwanjye Mana, umva gusenga kwanjye ngutakira Mana uyu mwanya, iki gitondo. Umva gusenga kwanjye Mesiya, umva gusenga kwanjye, ibyo nkubwira Mana, umva gusenga kwanjye kuri mu mutima wanjye, umva kuniha kwanjye Mwami, umva kuboroga kwanjye, umva gutaka kwanjye Mwami, umva kwinginga kwanjye, umva gusaba kwanjye, umva guhendahenda kwanjye. Nyumva, ijuru nirinyumve, ijuru nirinyumve, rapasikerebosi, ijuru nirinyumve, ijuru nirinyumve Mwami, kandi ntuceceke. Ijuru nirinyumve rintabare, ijuru nirinyumve rindebe, ntundebe gusa, ukemure ibibazo mfite. Ijuru nirinyumve ringarukeho, ijuru nirinyumve, nirinyumve ringirire neza, ijuru nirinyumve, nirinyumve rimbature, ijuru nirinyumve rinshoboze, ijuru nirinyumve. Haleluya, haleluya. Ijuru nirinyumve ntabarwe, ijuru nirinyumve nongere kukubona Mwami, nigeze kukubona mu buzima bwanjye. Ijuru nirinyumve, nirinyumve. Ndakomanze nkingurirwe, ndasabye mpabwe, ndavuze numvirwe, numvirwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mwuka Wera w'Imana, fatanya nanjye kuniha iminiho. Bwira Umwuka Wera fatanya nawe gusenga, fatanya nanjye kuniha iminiho, niha iminiho imbere ya Data, nihira iminiho, nihira iminiho. Hari n'ibyo ntazi, nihira iminiho. Hari n'ibyo nifuza ngewe ntazi uko nasengera, nihira iminiho, nihira iminiho. Mwuka Wera nsengera, Mwuka Wera mvugira, Mwuka Wera w'Imana, ndatabaje, ndatabaje mu ijuru munyumve. Haleluya. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Mu ijuru munyumve, munyumve jye Ebenezeri. Yesu, ndabakeneye, ndabakeneye. Amen, amen, amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka tubwire Umwuka Wera ngo duhagarike, duhagarike nka kuri ijambo ryavuze ngo nuko ibaho ihagarara ku maguru yayo. Imana iduhagarike. Yego, reka dusenge. Mwami Imana, mukunzi mwiza, byiringiro byanjye, mpagarika Mwami. Hareruya. Mpagarika hakwiriye, mpagarika Yesu neme. Hari aho nari ndi kugenda nunamirije kubera ibihe, hari aho nari ndi kugenda n'ipfunwe kubera ibihe, hari aho nari ndi kugenda mbabaye kubera iminsi, ariko Uwiteka, mpagarika, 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 hagarika mu mwuka, mpagarika mpagarare, mpagarika nkuvugire, mpagarika muri iki gihugu, mpagarika Kirisito, mpagarika Mwami mu gakiza neme, mpagarika mu rugendo rw'ubuzima, mpagarika mu rugendo rw'agakiza, mpagarika mu ijambo, mpagarika mu ndirimbo, mpagarika mu gushaka Imana, mpagarika, mpagarika neme, mpagarika ibyari bitumye ngira ipfunwe binkureho, byari bitumye ngira urukozasoni binkureho. Mana, tabara, tabara Yesu, tabara isoni zari zinkoze, tabara byari bitumye ngenda nunamirije, tabara Yesu, tabara, tabara, mpagarika, bikemure mpagarare nemye, bikemure Yesu, bikemure Papa, bikemure, bikemure. Ufite inzira zirenga 1000. Bikemure, Mukiza. Ibyari bije guhinyuza kwizera kwanjye, bikemure. Ibyari bitumye mbura icyo mfata n'icyo ndeka, bikemure. Ibyari bitumye niheba, bikemure. Ibyari bitumye mpindura inzira. Nababwiye ko nigeze guhindura inzira ngiye kubera umubabaro n'ibibazo, ariko hari Imana yanabaye. Yo Mana we, nabyibutse. Ongera umpagarike, Mana. Ongera umpagarike, Mana. Ongera umpagarike, Mana. Ongera umpagarike, Mana. Ongera umpagarike. Ndabyibutse, Mana, wongeye umpindurira inzira. Haleluya! Wajya kumbwira ngo uzanyicazanya n'ibikomangoma, wajya kumbwira ngo uzangirira neza, urabikora. Nta kintu nari mfite cyo gukora, ariko wari ufite inzira, warantabaye. Mpagarika, Mana, mpagarika neme. Ntabare byari bitumye manjirirwa, bitabara ubinkuremo. Mwami, sinari nzi no gusenga, ariko urandeba ubinkuramo. Yesu, Yesu, aho dayimoni zari zinteye ngo mware, mpagarika, ntabara, sinzamwara. Aho ibyari bimbayeho byari binteye, mpagarika, sinzananirwa. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya! Urakoze, Yesu. Urakoze, Mukiza mwiza. Urakoze, Gitare cy'amahanga. Urakoze, byiringiro byanjye. Urakoze, Mana namenye. Urakoze, Mutangabugingo. Urakoze, Adonayi, umpaye guhagarara. Aho nari mwaye, sinzamwara. Aho nari mbabaye, umpaye kwishima. Aho naninaniwe, unsubijemo imbaraga. Aho byari binyobeye, umpaye igisubizo. Aho byari bincanze, urabicanguye. Aho byari bivanze, urabivanguye. Urakoze, Yesu, kunshyigikira. Urakoze, Yesu. Urakoze, Yesu. Urakoze, Yesu, kumpagarika mu bwira Imana iguhagarike mu gihugu urimo. Urakoze, Yesu, kumpagarika mu gihugu urimo. Urakoze, Yesu, kumpagarika muri uru rugo. Urakoze, Yesu, kumpagarika mu muryango. Urakoze, Yesu, kumpagarika aho nkorera ngakomera. Urakoze, Yesu, kumpagarika ntatsinzwe n'urubanza rw'ibyaha. Urakoze, Yesu, kumpagarika. Haleluya! Amen, amen, amen. Buri bariyeri yari impagaze imbere, iyo bariyeri nimveho. Buri bariyeri yose yari indiho, iyo bariyeri niveho. Mu mbaraga za Yesu, mu butware bwa Yesu, mu buntu bwa Yesu, buri bariyeri yose yari iri mu buzima bwanjye, iyo bariyeri niveho. Iyo bariyeri imenagurike. Iyo bariyeri yatumaga ntavansa, iyo bariyeri yansubizaga inyuma mu buretwa navuyemo, igashaka kunkubita hasi ngo nanirwe, ngo mve mu gakiza, reka, reka, ndakomeje urugendo. Igashaka kuza gusuzuma kwizera kwanjye, reka, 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 reka. Bariyeri z'abana b'abantu bantereye mu nzira, bariyeri abagome bashyize mu nzira, bariyeri z'isi, bariyeri z'ibihugu ntuyemo zinaniza abanyamahanga baba muri ibyo bihugu. Waravuze ngo uzatugirira neza, udutuze hagutse, dutuze mu bihugu byacu, tukomere. Ni igihe cyo gukomera, si igihe cyo guhagarara. Ni igihe cyo gukomera, si igihe cyo gusubizwa inyuma. Ni igihe cyo gutabarwa nkabona Imana, si igihe cyo guhagarara inyuma y'amabariyeri, inyuma y'amasezerano, inyuma y'ibyo wagambiriye. Hoya, Mwami, hari icyo umvugaho, icyo aba ari cyo gisohozwa. Hari icyo ushaka, icyo aba ari cyo mbamo. Hari icyo wandemeye, icyo aba ari cyo mbamo. Haleluya! Dayimoni musubize inyuma, dayimoni munanize. Yesu, Yesu, imyuka yose yanyirukankanaga yinkureho, yinkureho. Mwami, mbohora. Bwira Yesu ngo mbohora, mbohora, Mwami, mbohora amapingu y'abantu, mbohora amapingu y'abazimu, amapingu yashyiraga muri gereza kugeza ubwo na gereza z'isi, ibyo byose ubinkureho mu izina rya Yesu. Yesu, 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 nkuraho buri mapingu mu izina rya Yesu. Amapingu afatira mu gihe, amapingu afatira mu bantu, amapingu afatira mu kirere, kuraho izo bariyeri, bikureho. Ibihanda byanyirukankanaga bikubitwe hasi. Muriro w'Imana, Mwuka Wera w'umuriro, twika, twika buri kibariyeri cyose cyari kiri mu buzima bwanjye mu izina rya Yesu. Urakoze, Mana. Urakoze, Yesu. Urakoze kuntabara. Buri chaîne yose ishyikongoke, buri chaîne yose icikagurike. Amaboko yanjye aba amahoro, ubuzima bwanjye buba amahoro. Ngende mu izina rya Yesu, ungeze ahantu hose wagambiriye. Ibyo ngomba gukora gusohoza ku isi mbisohoze. Uzandinde kuva ku isi ntakoze icyo wandemeye. Uzandinde kuva ku isi ntakoze icyo wandemeye. Uzandinde kuva ku isi ntakoze icyo wandemeye, ahubwo nkubahishe Mwami, nguheshe icyubahiro. Urakoze Yesu, amen. Reka dusengere ingo z'abera. Muri gihe harimo ibibazo, zirumye nazo, zimeze nk'aya magufa yumye, ariko Yesu azizure. Mana, dusengeye ingo, girira neza ingo. Mana, ingo, girira neza ingo. Hari ingo zifite icyo zibuze, izo ngo zitabare. Zura ingo Mwami, zura ingo wadutumyeho. Abafite ingo mwisengere mu izina rya Yesu. Mwami, ndisengeye, sengera urugo rwanjye, ongera uduhagarike, tuzure. Ntabwo tugomba kugenda turi amagufa yumye, turi imirambo. Tuzure, tubesheho. Mwuka Wera utwuzure, uduhagarike, dukureho buri bariyeri, vunagura imigambi yose y'umwanzi mu izina rya Yesu, mu maraso yawe Yesu. Aho niho nzanyura urugo, ndarwuhagiye mu izina rya Yesu. Maraso yawe Yesu nyaminjagiyemo, yoze buri kintu cyose, byo Satani yasizemo, by'abantu basizemo, inama z'ikuzimu zo gusenya ingo, amategeko y'ibihugu yo gusenya umuryango, byo byose bishye bikongoke mu izina rya Yesu. Ndiyuhagiye Yesu, Yesu Mwami, Yesu mpe kuba maso, kura umwijima muri uru rugo. Byo Satani yagambiriye ku ngo, byo byose urugo rwanjye ndukuyeho. Ibyo Satani yari yamenyemo, ibyo byose bivuye mu by'abagome bagambiriye, ibyifuzo byari mu mitima y'abantu bimirwe bunguri. Ngo dufate ibitekerezo byabo tukabigomororera Kristo mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, ibyatwirukankanaga, Yesu, Yesu, tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza, tugirire neza mu izina rya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Uce buri migozi yose, uce buri biziriko byose mu izina rya Yesu. Byari biri ku ngo, byarwanyaga ingo, mu izina rya Yesu. Yesu, ingo turazogeje, ingo turazogeje, ingo turazogeje mu maraso ya Yesu. Mwuka Wera w'umuriro unyure mu ngo woze, bitavuga Imana bivemo, bitavuga Imana biceceke, bitavuga Imana byarwanyaga ingo biburizwemo mu izina rya Yesu. Turaziguhaye Mwami, izi ngo turazigutuye, izi ngo turazigutuye, izi ngo turazigutuye, izi ngo zacu turaziguhaye. Zibera umuyobozi, zitegekeremo, zikoreremo Mwami, mu izina rya Yesu. Abo twubakanye ubayobore, ubategekere mu izina rya Yesu. Bana natwe Yesu, Yesu utugirire neza, udukomeze, udukomeze mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe kubw'ingo, haleluya. Kandi ingo zifite icyo zibuze, Imana izuzuze mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Reka rero duhanure, tugiye guhanura. Ihanurire, watura ibyiza, watura ibyo ushaka mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Ni wowe uzi ibyo ushaka. Amahoro Papa, ndahanura amahoro, amahoro nabeho, amahoro najyeho, amahoro natwuzure aho tugenda hose, twuzure amahoro, dukorere mu mahoro, tuvugire mu mahoro, twicare mu mahoro. Byatubuzaga amahoro nibimenagurike, byatubuzaga amahoro nibiturekure, byatubuzaga amahoro twitandukanyije nabyo. Abatubuzaga amahoro bajye kure y'ubuzima bwacu, abatubuzaga amahoro ubarwanye, ubatsinde, ubashyire kure yacu mu izina rya Yesu. Imyuka yose y'abadayimoni yaje kubuza amahoro abera, wagumye kumbwira amahoro kuva saa 4 z'ijoro, mu izina rya Yesu amahoro, amahoro. Ibibazo byari byaraduteye ngo tubure amahoro, byo byose birangire. Urakoze Mwami, twakiriye amahoro. Urakoze Yesu. Turahanura ubuzima, ubuzima mu bugingo bwacu, ubuzima mu mwuka wacu, ubuzima, ubuzima, ubuzima mu mibiri yacu, ubuzima. Turahanura kubaho. Ibyatuma tunanirwa tugapfa mu mwuka, tugapfa mu mubiri ni byinshi. Ubuzima, ubuzima, buzima. Umutwe yacu igira ubuzima, igihimba kigira ubuzima, amaboko agira ubuzima. Haleluya, nakiriye ubuzima, amaguru agira ubuzima mu izina rya Yesu, amazina yacu agira ubuzima. Ntabwo turi amagufa yumye, ntabwo turi intumbi. Turahanura, uduhe izina rishya, udukureho amazina mabi. Ntabwo twe turi amagufa, ntabwo turi intumbi. Ndahanura izina ryiza, duhe izina ryiza, ngo uzaduhe izina ryiza riruta andi mazina, ngo tukiri mu isi uzaduha umugisha kandi uduhe n'ubugingo. Uyu mugisha uze ufite izina, uyu mugisha uduheshe izina rishya, uyu mugisha utanga utwicaze mu izina rishya, mu izina rya Yesu. Wampinduriye izina, bari bane kubera ibihe naciyemo by'ubugumba, nitwaga ingumba, ibyo binkuramo. Uyu munsi unyita umubyeyi, urambwira ngo ko nakwizeye, unyita mama Byiringiro, unyita Byiringiro. Yesu, Yesu, uri Imana yo kwiringirwa. Rero wowe uduhindurira izina, uduhindurira izina. Ndahanura izina rishya, izina rishya, izina rishya, ko twabaye imbere yawe. Uduhindurira izina, uduhindurira izina, Mwami. Izina ryacu nirihinduke, twe gusa n'ibibazo tubamo, twe gusa n'ibyatubayeho, twe gusa n'ibyo ducamo, ngo abe aribyo batwitirira. Reka, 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 ndabihakanye. Urakoze Yesu. Ndahanura izina rishya muri njye, ku buzima bwanjye, izina rishya. Haleluya, urakoze Yesu. Ndakiriye izina rishya mu izina rya Yesu. Amen, amen. Mwakoze guterana, Imana ibarinde. Icyumweru cyiza, shalom.